Tugiye gusesengura umukino APR FC yakinagamo ni ikipe ya Mukura kabisa, turebere hamwe ese ibyaranze umukino, ese APR FC ko yabanje kuba yatsindwa ibitego bigera ku 2-2 kabisa. Ese APR FC ubu byatangiye kabisa, APR FC abona ko yatangiye ifite icyo bita yatangiye na automatism iri hagati y'abakinnyi bose kabisa. Wabonaga APR FC iri hasi kabisa mu minota 35 ya mbere kabisa. Tugiye kureba hamwe ese APR FC n'iki byayigoye, turebe ese Darko Novic nyuma yuko akuyemo umukaseta de Ruhanga ni ibiki byatumye APR FC yirekura kabisa, ikaba yabona intsinzi kabisa y'ibitego bine cyane, bibaye bwa mbere muri saison APR FC itsinda ibitego bine. Icyo nakwifuza ni ukanda subscribe, ugakanda subscribe tukimanukira. Nizeye ko uwo wayikanze kabisa, ntago ari ibintu biba bigoye cyane. Ikintu cya mbere cyagoye APR FC, ngira ngo médiane harimo Lamine Ba ndetse na Nimizi Ramazani kabisa. Ubwo yari Tadeo Ruwanga, umukaseri umwe typique. Ndagira mbabwire ngo APR FC bimwe mu bintu byayigoye hagati mu kibuga, wabonaga ko kabisa ikipe ya Mukura yazanyemo abakinnyi bagera kuri batatu, bose basa nkaho kabisa ari abakinnyi b'abakaseri kabisa. Wabonaga ari abakinnyi bazi kwambura imipira kabisa. APR FC hagati mu kibuga ntabwo yakinaga. APR FC umupira hagati mu kibuga ntiwagendaga kabisa. Wabonaga Tadeo Ruwanga kabisa byamugoye cyane kwiyadabuta muri médiane kabisa. Ikintu cyaje kwiyasipira cyangwa se cyateye APR FC kuba yagira mentalité cyangwa se icyizere ni kiriya gitego buriya, kiriya gitego APR FC yabashe kubona kabisa. Wabonye ko byatumye APR FC igaruka imeze neza cyane mu gice cya kabiri. Ngira ngo ni ibintu byayifashije cyane. Ntekereza ko ari bimwe mu bintu byatumye igarukana izindi mbaraga cyane. Buriya ntekereza ko igitego iyo kitaza kuboneka, APR yose byari kuyigura n'ubundi kuba yabona intsinzi. Cy'igitego cyaje mu gice cya mbere cyari igitego zamura mentalité cyangwa se morale mu bakinnyi. APR FC ikintu yakoze mu gice cya kabiri, se ikuramo umakaseri. Ngira ngo abantu nimba arebye umupira, ngira ngo wabonye ko hagati mu gihugu hahise hazamo ikintu bita hajemo rwose umwanya, espace zabonetse nini cyane, hajemo umwanya, abakinnyi Ruboneka ndetse na Lamine Ba ndetse na Nibizi Ramazani bidagaduye hagati mu kibuga. APR FC itangira kugeza imipira imbere cyane, nibwo umusore Lamine Ba yakubise passe transverse, yakubise passe inyura yelimina abakinnyi nka batatu. Ngira ngo ibyo bintu bitangiye kuryoha cyane. APR FC yatangiye gukora amapase long balls cyangwa se amapase anyura hejuru, imipira inyura hasi itaravuringa cyangwa se yelimina ikanyura hagati mu bakinnyi. Iriya mipira ibitera danger kuri adversaire cyane. Ngira ngo APR FC byatumye ibona icyo bita igitego cyiza cyane.